Kiba Musa Kamara araza guta impaka. Eh Musa Kamara ubwo noyo muzamu asinye afite profile meze. Ramazan Kabwili obita panya munsi kwesha twa twagiye tubigarukaho tunababwira ko hari amakuru menshi yaravuze ko yari yavuzwa ko ari umuzamu wa kabiri wa ekipe ya Yanga ariko ntago ariko bimeze twababwiye ko ahubwo ari umuzamu wa kane w'ikipe ya Yanga Football Club yari mu gihugu cya Tanzania akaba rero yamaze gushyira mu kono ku masezerano ngana n'umwaka umwe uyu Ramazan Kabwili w'imyaka azuza imyaka 22 mu kwezi kwa 12 sorometre 176 mva ko ntago bavuga ari muremure cyane no kwifotonyira ngo ari gusinya mwaraye mubonye ari kumwe na president wa Rayon Sports wayibonye president aranamusumba rwose hanyuma kuri Kamara we bavuga ko yasinya ariko ku buryo bw'ikoranabuhanga kuko ntago ari inahari muri Mali hanyuma baravuga ko ashobora kuzagera inaha ku munsi w'ejo Kamara hanyuma rero na Traore Abubakar Traore bamuhaye amasezerano nawe bamuhaye amasezerano ngira ngo umuntu ku mafoto mwayibonye ari gusuhuzanya na president nyine berekana amasezerano ya urebye rero abari bitizwe bose twagiye tugura ko ku munsi w'ejo muri equipe ya Rayon Sports nyine basinye ya hamagawe abakinnyi 24 abazamu batatu barimo Ntwari Fiacre Pierre Shimwe ndetse na Emery mvuye kure hanyuma Eliga Nijuru wa Rayon Sport Thierry Ndayishimiye wa Kiyovu Sport Clement Igena wa APRFC ndetse na Abdul Rwatubyaye wa Rayon Sport abandi ba myugariro bo mu mutima wa defense bahamagawe hanyuma inyuma nanone mu mpande hamagawe Claude niyo mugabo hamagarwa Samuel Ndizeye hamagarwa Prince Buregeya ndetse na Marc Nkubana aba ni abakinnyi bane bahamagawe hagati mu kibuga hamagawe Eric Nsayimana wakunda kwita Zidane wa Police Haruna Niyonzima wa AS Kigali Blaise Nishimwe wa Rayon Sport ndetse na Mugisha Bonheur w'ikipe ya APRFC wakunda kwita Casemiro imbere yabo hamagawe Jean Skoruboneka ndetse hamagarwa na Olivier Niyonzima hanyuma Fred Muhozi Savion Shuti Jean Bertrand Iradukunda Ramadhan Nibizi abana abandi bakinnyi bahamagawe bakina basatira ko banyuze mu mpande hanyuma imbere hamagawe Dominique Ndayishimiye ndetse na Tuyisenge Jacques Axel ikipe ikimara guhamagarwa niki wabonyemo hari abakinnyi babibagiranye ikipe y'abakinnyi 24 yahamagawe n'umutoza kimara kuhamagarwa rwose abasportif abakurikira umupira byo ntago icyo cyabura manze nkubwire ko muri abakinnyi 24 ikipe ya APR ifitemo benshi ifite abakinnyi 7 hanyuma ikipe ya Rayon Sports ifitemo 4 AS Kigali 4 Kiyovu 4 Polisi abakinnyi 5 ikipe ugiye ureba ugerageza gucishamo amaso kareba mu byiciro ubwo ndavuga muri departements zitandukanye bijyanye naho abakinnyi bakina ugahera mu izamu rwose ni nta cy'umuntu yarenzaho ni abantu bibaje kuri Kimenyi baravuga ati ko se Kimenyi ko umuzamu wayoboye Kiyovu Sport ari kapitene Kiyovu kana bugira n'umwanya wa kabiri hafi gutwara igikombe cya championat kuki Kimenyi atigeze ahamagara ya icyo nabivugaho wenda nubwo nasubiriza umutoza Carlos Carlos Ferra usibye ko nubundi biba byakozwe guhamagara ikipe gutya byakagombye ko binakorerwa n'imbere itangazamakuru wenda hagategurwa n'icyo kiganiro bakagira n'ibyo bamubaza ariko Ntwari Fiacre umwe amazamu batatu afite igikombe cya Peace Cup afite igikombe cya Super Cup uyu ntacyo umuntu yamuvugaho Pierre Shimwe afite igikombe cya championat yageze kuri finale ya Peace Cup abakina na Super Cup birumvikana ibyo ni ibintu bishobora kumufasha umuzamu Emery mvuye kure icyo tugomba kugarukaho kuri uru rutonde nuko umutoza Carlos Alos yagize umwanya wo gukurikira imikino ya gicuti y'aya ma equipe bano bakinnyi bagiye baturukamo washobora kuvuga uti Emery se umuheruka ryari ariko ari imikino ya Police yagiye akina kandi umutoza yakurikiye gwafite icyo yamubonye yamusanze se ubwo nyine yafatira ibyemezo arumva polisi yakinye na Musanze ikina na Rwamagana City ngira ngo ntago ingoma yagiye se Carlos Alos byashoboka ariko ashobora no gutuma n'abantu ashobora no gutuma n'abantu kuko uranabizi ko muri ekipe ya polisi harimo abo bakorana no mu Mavubi harimo n'aba video analyst abo bose bamuhaza raporo ahangaha rero kuri abo zamu nta muzamu navuga wabuze rwose wagombaga kugira ikinyuranyo wenda akora mu bazamu hanyuma mu badefanseri Thierry Ndayishimiye wa Kiyovu yagize sezon nziza Clement Nigena baravuga ibyo yakoze muri ekipe ya Rayon Sports hanyuma uwagarutsweho cyane na Abdul
Abdul rwatubyaye utaraba fit utaratanya no gukinishwa mu kipe yasinye makuru naraye nikuri ahantu rwose frani binyuze muri kipe ya Rayon Sports urumva bikanyura no muri federasiyo birumvikana kurinda bigeza ku mutoza nuko kipe ya Rayon Sports yasabye ko rwatubyaye yagarugwa mu kipe y'igihugu ataje byo guhatana no guhangana nyine ariko mu rwego rwo kongera kureba uburyo baba muzamurira murayo urumva Rayon Sports yo yagombaga ku lobbying baravuga bati ni umukinnyi wacu ni kapiteni urumva byibuze naza mu ikipe y'igihugu nabo bakinyi bandi bakenana no muri ikipe ya Rayon Sports barakomeza koko babone ubushungure n'ubukaka bwe bavuga bati umukinnyi uri kuri profile nk'inge y'ikipe y'igihugu wenda n'ubutumwa bazajya baha bazajya babyumva ibintu nk'ibyo ngibyo no mu rwego rwo kongera kumuzamura murare kwera igihe yaramaze yaravunitse byo ngibyo byo umuntu twabiganiriye numva na ni ikintu gishobora kuba cyakumvikana ubone rwatubyaye undi wagiye uvugwaho byinshi cyane ubwo wambasaga ababuze abantu bari biteze ni umuntu witwa Ombolenga Fitina inyuma gatoya cyane ku ruhande rw'uburyo na Serumogo usore nkubona Mark nawe ni sezon nziza muri gasogi yeze sezon nziza abantu kuri Ombolenga bavuze bati ikintu gishobora kuba cyamukozeho niko se yakoze Senegal dutsinda sinzi ubwo abona n'abasesenguraga bavuga bati kocha ibyo byaramurakaje cyane iri yereye yakoze Senegal penalty kuri penalty uvuga ngo habanjemo Serumogo baramusimbuza kuko urwanda rwa rwabaye amenace hajyamo Ombolenga baramuroba barenda bamwinjira na box bituma bate umupira awukubita naba ahubwo awuzana muri box ya kugyanga urenze bituma mutsinze Ange Jimmy akora penalty atega Sanusis bahita batera batera niyo match gusa munibuke nabwo asimbara no kuri match ya match yabanje ya Mozambique muri South Africa nabwo nabwo yagize match nziza cyane match ebyiri zeruka rwose mu Mavubi ntabwo zari ziryoshye kuri Fitina ku buryo abantu banavugaga batari kubundi iryo simbuza rikorwa kubera iyihe mpamvu icyo gihe mwibuke twese twakoresha ningaga umutoza abikorera iki ko Serumogo ari hejuru amukurira miki so navuga ko aho rwose turemeranya na Rugangura kuba yavuga ati nabanza tuzeho gato yitekerezeho ivyo ntabwo byabari cyane nanone na Mark kandi nk'umwana usa nk'uri gushibuka nawe tumugira icyo kizere kuko n'umwana ufite impano ubwo rero ni byavuzwe hanyuma kuri gatatu ho nta kibazo ari ganijuru ari niyo mugabo wa APR aba bakinnyi bo makazaracitse ngaha nta wasigaye rwose wajya guteza akaduruvayo ngo ngukina nguki wari bugere ni Christian ariko Christian nawe buriya navuga ko ganijuru is friendlies zaramumuritse cyane za Rayon Sports is friendlies za Rayon Sports abantu bose izina rye bararisigaranye mu mutwe ku buryo n'umutoza kamemo nk'umuntu hari waga match zose abahari yagombaga kamemo kumutekerezaho dukomeze ubwo turimo turagenda kuri departement yes ubwo defense tuyivuyemo hanyuma rero hagati mu kibuga ane wanabonye hateje magana hagati mu kibuga tubanze tuvuga bagarutsemo Sefu na Haruna Sefu na Haruna muri ekipe ya Kigali nawo ntarushaba tubanze dushimire federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda nyuma y'akanyafu banyujije kuri Niyonzima Olivier Sefu nawe agatera intambwe kandi kibaruwa agasaba imbabazi nyuma y'amakosa yari yabaye muri Kenya ubwo yavaga muri kampu mu ijoro ubu rero bumvise abantu basigaye bamwita Nairobi amaze baro bakivuga bakamwita Nairobi amaze Nairobi rwose rero na K Nairobi nyuma rwose ubundi mu gisane babita Nai Boys Nai boy rwose twemeranye ko hari abakinnyi babiri ba recuperateri mu Rwanda badasanzwe overall tutanayebye n'abanyarwanda gusa Sefu n'umuntu witwa Pichu bari hariye Pichu wa Kiyovu so ariko mu banyarwanda uhari udashidikanywaho ni Sefu n'umukinnyi ukomeye byari byiza kumugarura hari nawe twavugaga yuko umutoza agombaga kumuhamagara rwose bakanishara bakanasangira nk'abagabo yashaka namutumira mu rugo akavuga ati rwose nibateke ka cyayi tuganire nk'abagabo ubara n'umvinzi wahinduye ibitekerezo byanjye n'iby'abandi bantu benshi vraiment Haruna abanyarwanda tumugomba icyubahiro ubu nibwo nyine nabibona tumugomba guca bugufi si ku bantu batagiye bemera yuko Haruna ari umukinnyi ukomeye kandi nasezere najye izi match za APR eshatu
Haruna rwose yacima nta gushidikanya rero agomba kugaruka hanyuma hagati mu kibuga aho induru zavuze ni kuri Kalisa Rashid utahamagawe Kalisa Rashid rwose Kalisa Rashid watsinze igitego kuri Peace Cup agafasha ikipe gutwara igikombe akongera kitwara neza muri rusange no kuri match ya hecesha tuzapere zose yarazikinye abanza akisoza yose agira uruhare rukomeye cyane mu kugira ngo ikipe yari yahanganye bayitsinde Kalisa Rashid sinzi wenda uko byagenze reka wenda niba ari iki ari ibindi bibazo tutazi wenda bya harima kaza na Blaze wa Rayon Sport baravuga batangaha wenda umuntu uta fittingagamo neza ni Zidane ariko nanone amahitamo y'umutoza kubyo yabonye nge ntabonye muri iyo mikino nagarukagaho ubwo sinzi icyo yahereyeho erega Axele uburyo Cape Nationale hamagarwa abantu nibyo bagomba kumenya bahamagara bakinye muri category 3 ariho dukomeza kwitsa kuri Zidane impamvu tutabyumva ariko kuri rwatubyaye wenda umuntu akaba yabyumva iyo hamagara bakinnyi uhamagara bakinnyi babandi bamaze kuba established muri equipe nationale kwa mukinnyi bwanga afite imikino myinshi yaba ari muri formata zirimo ndamukeneye par experience kwa equipe nationale nayo ibikeneye nyine babantu ba cadre bayimenyere bagufasha gushyira ibintu ku murongo aho niho barwatubyaye wabatekereza utitaye kuri form nibindi ukababazana uhamagara abantu nti nacyo ngenderwaho cyane kurusha ibindi percentage nini yabahamagarwa nabantu afite icyo bita form icyo bita current form bari mu bihe bya utitaye ku myaka utitaye kungana kaba tuye mukinyi n'umuhanga urebye iryo umuntu anavuga ko ari ryo hame rusange mu guhamagara abakinnyi bamone performance muri club performance based ku kigero nk'icya 70 n'icyo kirema wenda ibyo bya establishment bakabyarebwa nka nk'icumi ku ijana ibindi wenda byo kuvuga ngo ndintroduce umwana nabyo bakabyarebwa wenda nka 20 ku ijana ngira abana runaka ashyiramo bagira ukuntu bagenda bazamukiramo umbwiye wenda nka Casemiro hari iyo form ariko arimo kuintroduza nk'umwana ya cyane umbwiye n'abandi bakinnyi batonga bankubana ukareka umurenga nimo kuvuga ati reka twintroduze uyu mwana ibyo birumvikana umbwiye nka rwatubyaye si form ariko namwe turi umuntu west abrishins ibintu wamaze gukatama ikibanzu ubizi ufite experience yagira icyo afasha ariko none profile ya Kalisa Rashid ntahita nene ya Eric Nsabimana bombi n'abakinnyi badafite kapsi nkeya ariko zitari na nyinshi donc barimo hagati donc bombi kubareba kubajija byaba gusa kuri performance based nta kindi ahagaze ate arusha mugenzi w'iki so kuvuga ngo umwe n'umwana undi ni mutoya so kuvuga ngo umwe afite experience nini cyane undi ntayo afite iki batandukanye bo bakinnyi babiri poste zabo zinajya kuba zimwe ninde urusha undi muri icyo gihe n'urusha abana ahangaha wenda umutoza sinzi turemera icyemezo cyo umutekinisiye ariko kuri Kalisa yadizavingaga kubona kwa hanyuma rero muri ba rutayizamu rero ubwo turabariramo abataka nyine n'abatakizamu baciye ku mpande umuntu wagarutsemo bitunguranye ni umuntu witwa Savio Nshuti urumva hanyuma no mu bataka umuntu witwa Tuyisenge Jacques nubwo ngo mu bataka umuntu abantu basa nkaho bahurizagaho baravuga bati umuntu witwa Mugunga Mugunga wa kipe ya APR Football Club hanyuma n'undi mwana witwa Fisto wa APR kwa ngaho baravuga bati umuntu witwa Jacques rwose umutoza yaba yaramubonye hehe ibibazo yagiye ahura nabyo si no kuvuga ngo yamubonye mu mikino ya gicuti kuko imikino ya gicuti n'igihe gitoya yabonye ntago yigeze yigaragaza nta bitego yatsinze nta kintu kimwe muri ya mikino yose ya ekipe ya AS Kigali urumva bakavuga bati ahangaha Mugunga nk'umwe mu bantu banafashe ekipe ya APR nubwo atasinze byinshi bitego bitandatu ariko Mugunga na Antoine Dominique mu byukuri abantu bavuga bati yaba ari Antoine Dominique rero mwataka umunyarwanda uhagaze neza n'ibitego biramuvugira hanyuma Mugunga bijyanye na match yagiye akina muri APR nubwo nyine bagendaga barotetinga rimwe akabanzamo undi akabanzamo nshuti ubundi akaba habanzamo Yannick ariko ubona ko travaille sur mu mpera za championnat yafashe APR kwegukana igikombe ntekereza ko bitego yitsindiye mu mikino nk'icumi ya nyuma iyo bitaza kuboneka byashoboraga kuba ari ikibazo gikomeye so icyo cyagombaga kumuhereza kora wenda niyo atana abanzamo ariko akabona iyo kora rwose yaye deservingaga abakinnyi bose nibahamagarwa ariko harabona babimeritaga nka Mugunga rwose ni sawa Jacques kumuzana n'uvuga uti ni umukino ufite experience wamfasha nabyo si bibi ariko Mugunga nawe yatekerezwaho undi muntu usigaye nje nanabaraye uko anababaje kurusha abo bose twavuze anababaje kurusha Christian nubwo Christian twabanye atari ngombwa cyane anababaje kurusha umuntu witwa Rashidi anababaje kurusha umuntu witwa Mugunga
ni Fisto. Fisto kabisa. Fisto nawe abona ko rapye national niwe mukinyi umunyarwanda wagize season nziza kurusha abandi. Ishimwe Fisto. Yagize urare mu bitego bijya kuri 20. Numukinyi mutoyo ukeneye gutangira kubona introduction muri equipe nationale. Aba bakinyi bandi bahamagawe sinzi ko ari umuntu wagize season y'uyu musore muri Marine. Ko muri Marine kugira ne mu bitego 20 ugatsinda ibitego bigera ku 9 ugatanga ipira 11. Aba bakinyi bane, nkaba bakinyi Fred Muhozi, Fred Savio, Bertrand iradukunda OG kanyarwanda na Ramazane nibizi. Bere kuri Bertrand. Bertrand yabanje kugira imvune mu ikipe yo muri Botswana yararimo. Cyane. Aviriemo araza kuri imyitozo ku gitike. Matcha za gishuti za Bertrand nubwo twavuga ngo afite akantu ka experience muri ikipe nationale kurushaho, ariko ntabwo navuga ngo nawe forms n'ahantu mutoza amonye ahambaye ku buryo niyo yabarebye video yaba umukinnyi ndewe kurusha Fisto. Deuxième chose kuri Savio. Savio Savio na matcha za gishuti nubwo afite experience nta kintu na kintu kirenze cya Fisto. Siwe gusa tunahere no kuri uyu muvandimwe Axel yaramuvuze Muhozi yari umusimbura muri Kiyovu Sport. Par contre undi yari umukinnyi ubanza mu muri Marine. Niba ufite statistique nziza amakinnyi basatira abanyarwanda kurusha undi uwo ari we wese, uyu ni umukinnyi bamwe batanatinya kuvuga ko ari umukinnyi wagize ari we revelation ya saison muri championnat y'u Rwanda. So kora rwose ngira ngo wenda yari ndashidikanwaho wenda batanga simbuye ejo bundi kuri Peace Cup simbura match nziza cyane asimbura Jabere ikindi match nziza ngira ngo banditse ko ari provisional squad ngira ngo wenda ni haza kujyamo ibindi bitekerezo maybe hashobora kuza kongerwamo abandi bakinnyi, ariko igihe ni gito cyane kubera ko bagomba gutangira camp ku cyumweru. Ahubwo twirebere equipe bagomba gukina Ligue 1 ni equipe ya Ethiopia mwabonye gute ku buryo amavubi yakwizera ko azabona itike ijya muri Algeria mu kwezi kwa mbere. Na Ethiopia ikomeye muri round ya kabiri no ampetwari tutaravayo nawe abantu bakomeje kuvuga bati ndekwe Arsene ariko wenda we nibwo akiza yazatekerezwa muri matches z'imbere nibwo akiza na ndekwe nawe atangiye kugira forme vuba. Arsene hari umuntu ukora neza mu myitozo hari Arsene nawe buriya kese ntago yaje gutandukana cyane ni ya Muhozi muri Kiyovu ko buriya nawe ntago muri sport yabonye igihe gihagije cyo gukina ahubwo ari umu super sub yajyaga amasimbo yageragezaga wenda kubikora bijya kumera nk'ibyo yazatekerezwa nyuma we na ndekwe, ariko uyu muntu wasigaye wabaje abantu babiri cyane Fisto cyane Fisto na Rashid bo bose bari bizavinga bagomagara ku yes. Hanyuma ikipe ya Ethiopia pia mikino ibiri navugaga muri raundi ya kabiri nyine bakina n'ikipe ya Sudani bakaza no kwikuramo ikipe ya Sudani yepfo busa ku buso mukino banza mikino yose yabereye wanjira mu kapa muri Tanzania. Mukino wo kwishyura ikipe ya Ethiopia itsinda Sudani ibitego bitanu ne Ethiopia ikomeye igifite wa mupira wayo w'umwimerere wa TikTok match return ngewe narayibonye Ethiopia byanze bikunze ahangaha ushobora kuzatanga kaza abakinnyi biganje babo kina muri za muri equipe ya Central nabonye harimo na kapiteni wabo sha Ethiopia izadwa kaze gakomeye. Ethiopia ni equipe itoroshye ariko buriya nge usibye equipe ya nationale yo Bugande izindi zo mu karere when it comes kuri Chan za Chan nagomba muna ziteye ubwoba ajye nange n'ibyo bakina. Okay, Ethiopia mumanze mumenye ko iyi ngiyi iheruka muri Kan iheruka muri Kan ntabwo igira aba provinces abenshi bakina imbere mu gihugu rwango tuzakina n'ikipe ariko nayo ijya kumera nka senior yabo ubwaho nakoraga icyizere cyacu kwizigira nuko abakinnyi n'ubundi benshi tuzakinisha byibura 11 babanzamo wenda ndetse abasimbura 11 babanzamo n'ubundi bafite call up muri nationale nkuru ko nitugera aba province dusanga umuzamu nka Fiacre abazamu umuzamu dukoresha abakina imbere mu gihugu kabiri n'uwo mu gihugu gatatu wenda ni uwe uri vuhanze mangwindi umutima wa defense nibwo dukoresha abavanze ariko nka rwatubyaye nuko yavunitse ubundi nawe ni umukinnyi muri nationale uje Mediane ibari yabaruko si Haruna Sesa ba sefu na baruboneka wenda hiyongera muri amutipe Rafael York abandi bari abakinnyi babaruko atake wagiye ni Muhajiri na Med Kagere ariko abandi n'ubundi babari abakinnyi basanzwe bakina imbere mu gihugu urumva ko ekipe yacu n'ubundi senior ku kigero nk'icya 80% yababanzamo cya 70 barahari. Iyo rero izakina n'indi ijya kumera nka senior na none ya Ethiopia ariko mvuga nti ntabwo dufite ubwoba bwinshi nka senior ya Ethiopia reka nkubwire dufite ubwoba bwinshi cyane Ethiopia cyane n'ushoze ko twayikuyemo mu kwezi kwa gatandatu bahamagara bagiye gukina na Misiri. Abakinnyi ba equipe nationale abakina hanze ni babiri gusa ni umutipe bita Shimelis Bekele ukina muri El Guma mu Misiri yo mu Misiri hanyuma n'umusore bita Abubakar Nasri ukina muri Mamelodi Sundowns abandi bose St George
wakita city koko urebye nk'abatsinze urebye nk'abatsinze n'ibitego n'abakina muri kandi bavuye muri kani kandi inkuru pani byacana urebye abatsinze nk'ibitego harimo uyu muvandimwe twa Mesud Mohamed yakiranwe ikipe yitwa Jima Abajifari urumva uwo ni uwambere niyo murugo niyo murugo hakaza uwo bita Emmanuel Gebre Michael uyu nguyu yakina muri ekipe ya St George ni mubi cyane uyu nguyu hanyuma hakaza Ramazan Youssef uyu nguyu akaba akina mu ikipe yitwa Wolkite City yari ya iwabo n'ubundi muri Ethiopia ubwo rero urumva n'abakinnyi mu by'ukuri bakomeye kandi performing neza ikindi kirimo kuri Ethiopia nuko nyine yo yari iri muri competition ikipe nyine iheruka nayo bizimbo baramenyeranye uwo mwuka wo gutsinda iyo murare yo gukuramo Sudan mu gihe twebwe tugiye guhura abantu bakinyijuru nimwe gusa Sudan yazamuye urwego abantu barahuye bakinyijuru nimwe gusa amakipe turabizi ntabwo agize pre-season nziza muri rusange kereka wenda nkizi za isigari wenda na ice kigali urumva ariko ni match zabikomeye irakomeye ikindi ariko bakareka kwitwara gute muri Tanzania kuko ari away twese turi away ntaga ni muri Ethiopia hari ikintu nari zatakaza muri Ethiopia amakipe menshi gora kugenga none n'izi qualification za kane yanatangiye neza muri izi ngizi zishize Ethiopia sinzi na match ikomeye bayirutse kunganyiriza muri Ethiopia ikomeye cyane ikomeye ni Misiri ukoze cyane ni Misiri kabisa bari abatipe rero muri Ethiopia harashyuha cyane habushyuhe ubutumburuke bwabo baburi hejuru cyane ku buryo haba hashyushye noneho bakujyanayo niyo byaba ari mu ijoro muri bikene n'injoro izuba riba rikiva nka saa moya z'ijoro izuba riba riteye ubwoba abantu rero baba dezidirate kubera kutamenyera ubwo bushyuhe ikirere kikaba muri Ethiopia ikirere cya Ethiopia sinzi Axel yigeze kujya yano marayo n'iminsi nk'ine nanjye maze kurarayo nka gatatu Ethiopia igira ikirere gishyushye cyane ariko hakabamo n'umuyaga ukonje uvuga ngo na abantu iyo urabona klima y'igicumbi igicumbi niho haba akizuba ariko umva ufite akantu kameze nk'imbeho kameze nk'imbeho no muri Ethiopia rero nuko ameze uvuga ngo urebye haba harimo haraka nk'izuba ariko wagera nko mu buriri bwawe ugasanga burakonje ugacanganyikira so naho rero ni klima igorana amakipe menshi unarebe parcours yabo mu rugo ni icyakora cyabo nabyo ni indi factor buri cyakora abantu bajyayo kugira ngo bazagishobore ni ibintu by'ibigati ibintu by'ibicapati nyine ibintu birimo ifamafarini ku buryo rwose wagezeyo mbere kugira ngo uzajye kwemengera nabyo bishobora kukuzonga rero abakinnyi benshi bagiye rwose bahura n'ibibazo byo mu nda ariko ubwo nyine kuva batariyo bari Tanzania icyo ni cyo navuga kuko badafite uwo murindi w'abafana shoziyo iyo klima ikunda kwa favoriza idahari Ethiopia ni igihugu cya kabiri kiri peple muri Afurika ifite abaturage benshi n'abafana n'ubundi nabo ba wewe wavugaga ibya Ethiopia na Misiri Misiri yahariye mbiri yarakubiswe no mubwi na kipe muri Ethiopia kuri ya stade yabishaje kuri ya bayita Bahirde bana bona na qualification ya kani na kipe gipfa kuva mu Misiri ikomeye ama kipe na muri Ethiopia ama kipe mesha gwayo buriya no mugisha ikomeye kwa tutakiniyeyo no mugisha dushime imana nago twari buveyo usibye n'ubushyuhe rero na klima nicyo cy'abafana twavugaga hari ikindi kintu cy'uko Ethiopia muri forme bari hejuru yacu kwishimira ibyo bamaze igihe bageraho urumva iki kintu cyo kuba baherutse gutsinda Misiri ntabwo ari ikintu kirimo wendere tumaze igihe rero tubababaza nk'ubushize twabajyanye muri cane kandi cane ni competition yo kuva yatangira u Rwanda ubona ko dusa n'amamaze kumetriza tumaze kugera muri kimwe cya kane kabiri tumaze kwitabira inshuro enye biratanga icyizere ko cane ibyo bari competition ubona ko u Rwanda rwakabaye ruhagararirwa kandi ntirunitware nabi sinshaka kuvuga ko ama ekipe twagize mu gihe cyashize ariyo dufite ubu ntago ari byo kuko abakinnyi benshi bakomeye bacu baragiye amahajeri baragiye aba bashaka basubiye inyuma hari ukuntu ubona ko hari n'ukuntu aba bazidani tuvuga barimo ari mu bihe byabo ubona biryoshye bari mu bihe byiza hari ukuntu dufite bamutsi bamanzi icyo gihe bakiri mu Rwanda yabwira defense ubona iri hejuru sinshaka guca intege abahari ariko nashaka kwabwira ngo mwitegure muzi ko mugiye gukina n'ikipe ikomeye Ethiopia ni ikipe ikomeye twabibonye ko abakinnyi babo baba pro ni babiri gusa twabibonye ko ikipe iheruka muri kani iyi kani senior ejo ubundi iheruka twabibonye ko ikipe ikubise Misiri irimo aba pro babiri gusa bivuga ngo abangaba tuzakina niyo bakubise Misiri kandi Misiri ga yaba Sala yaba El Nini yaba El Shenawi Misiri nkuru ntabwo ari Misiri nto babona kwitegura amahirwe tugize ntabwo turi bukinire iwabo mu rugo match returi zabera ihuye returi tuzishyura kuri mu rugo koresha ku kibazo cyawe rero ni ugushaka rezilita nziza cyane bibaye umugisha tukanganya ariko twateye mu izamu ryayo buriya niyo twakora kimwe kimwe muri Tanzania ariko tugatera mu izamu buriya igitego iyo ugitsinze cya away icyo hari ukuntu kigufasha ntutsindwe dushaka no kuza hano
kuri ya defense yacu abatatu mutoza gafunga ugashaka 0-0 cyangwa kimwe kusa ariko iki ni kintu niteze kuri ekipe yacu ariko kuri tikitaka Ethiopia baba kwima umupira iki ni kintu niteze kuri ekipe yacu nambe huzana joro ya mbere ya champion abantu bashobora kuzavunika arimo abakinyo bashobora kutazaje gukinira match kubera gushaka gukonvinka umutoza kumwemeza juna ya mbere hano champion ejo bundi uzabureba abantu bose bahamagawe juna se somo sejo bazaba biyahura byo mu rwego rwo hejo bavuga bati kuri Ethiopia mbanze birasaba kwitonda nanone saba kwitonda baganiriza no kuganirizwa ngo imvune zitaza kubanyesha kuko Ethiopia ni nabantu umupira barawuzi bagira ikibazo cy'imbaraga bagira ingingo ntoya nabantu batabasore cyane buruti ruto no kuvuga ngo ariko kukana ku mupira hasi ku kirenge iyo ihanga cyane uko kwiyangaza cyane uko kwitanga cyane ngiye ntiho mbitekereza bishobora no kuvamo n'ibindi bibazo bishobora no kutanavunika ariko ushobora gukoresha imbaraga z'umurengera abantu amaze iminsi rega badakina abantu babaza nk'aho bari kuva muri vacances nabo amaze iminsi mu myitozo ntago bavuga ko ari imyitozo yabashyize ijana ku ijana kuri fitness yabo amadeshirira ashobora kuza imitsi abantu dutsi tugaturika nyine ama hamstring ibintu nk'ibyo ngibyoso no kuganirizwa rero by'umwihariko abantu bakinnyi bazasohokera igihugu mu ikipe y'igihugu amavubi yes hanyuma ikindi abantu wenda bamenya kuri ekipe nasiyonali amavubi umutoza ntabwo muri uku kwa cyenda azakina kimwe n'abandi muri Afurika ntabwo tuzakina imikino ya za Senegal na za Benin ubwo ni imikino ibiri twagomba gukina na Benin kandi ntaramenye ko byimuwe ubu ngubu bizamukwezi kwa gatatu kugira ngo nyuma y'izi match za bigenze neza twazongera kumubona muri Chan mu kwa mbere Chan zabera muri Algeria bitabaye nyine ko tubona qualification ubwo igishoboka kuzongera kubona match y'amavubi ayo ariyo yose ni mu kwezi kwa gatatu.